Yo Karaki, what's my people? Ishagragis, the honorable, the Rwanda Kigali vibes, the king of Africa, content creator. I'm this boy. Let's go. Kigali Rwanda. Musanze International. This boy, the content creator. Yawaba, what's my people? Let's go. Twagiye. Ngiye kubabaza ikibazo kimwe, kimwe gusa, ariko kirareba abamama cyane, cyangwa se umuntu wese w'umubyeyi, yaba umumama cyangwa se umupapa, abapapa, abamama, iki kibazo kirabareba cyane. N'umuntu ureba ino videwo ayisharinge abamama cyane, cyangwa se ayereke abamama bagira icyo bayivugaho. Kandi nzi ko iki kibazo mucirengagiza, aba content creator ntabwo bakivugaho. Ni ukuvuga ngo ikibazo nta kindi ngiye kubabaza abamama cyane cyane, ni abamama kireba: ni ukubera iki iyo mushatse, cyangwa se ni ukubera iki wavuye iwanyu kwa papa wawe na mama wawe bakwita ingegera, ati kano gakobwa ni akaraya karananiranye, mbese ukiri guhanye n'ababyeyi gutyo, ariko ugeze amahirwe uri umukobwa, urashatse, ubyaye umwana, mu minsi mike nawe utangira kuvuga ati warwana warananiye, wari ukobwa warananiye, ati iki ni iki? Ese bamama, mwebwe mwagiye mutekereza basi ko namwe mu gihe cyanyu abamama banyu babibabwiraga? Ntihagire untera amabuye, cyari igitekerezo cyanjye. Njye nitwa Dizzy Boy, mudusange kuri YouTube twitwa Dizzy Boy. Ndabakunda cyane. Ciao ciao. Mutere comment mutubwira, abapapa ntimuntere amabuye. Banyarwanda, banyarwandakazi, ndagira ngo iki kibazo ngiye kukibaza abantu b'abadamu. Abadamu mwigire hino, ariko n'urubyiruko mwigire hino, ndetse n'abagabo. Niko mada, aho uri hose, aho uri hose madamu, iyi videwo ni iyawe, bayikoherereze. Ese ni ukubera iki guhera 2020 kugeza 2026, urumva neza, guhera 2020 kugeza 2026, ni ukubera iki abamama cyangwa se abadamu bava mu ngo z'iwabo kwa se na nyina, nyina akababwira ati wa mukobwa we urandambiye, ati warananiranye, uri ishano? Niko mada, ibaze nawe. Ariko wagera mu rwawe wubaka, wabyara umwana akagira nk'imyaka 5, urabyumva neza, iki kibazo uracyumva neza, yagira imyaka 5 cyangwa se imyaka 10, ugatangira ukivugishwa ati ariko uru rwana rurandembeje, rurananiye. Niko mada, hajya wowe bakubwiraga ngo iki ukiri iwanyu? Ndagira ngo uwandike muri comment, wowe ubyumva ute? Iki kibazo ucumva ute? Urubyiruko, abamama, abapapa, iki kibazo ndagira ngo mugisubize cyane hano muri comment. Niba ushaka kwamamaza, watwandikira kuri nimero iri WhatsApp cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0729083662. Ni ibintu byiza cyane, mutugane tubamamarize ibyo mukora. Ndabakunda cyane.